wa muntu we naricaye amarira arabugumuka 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 ndafata ndafata agapira nja mwi wese ndakamura ntiwe nyoberwa ibyambayeho ndikundarizwa ni umunsi wa mbere n'arigaragambyi wa kabiri aho ngaho n'ibyapa nyine bene wacu wa kansu ni kativa hari aho baje guhagararira iriya ntimwinjirane kure ndaguma bo muri amerika inzara y'abasore ba mahoro bahabwa reka mbere kurahako abajwe barangicaza abantu bo muri securiti kanso banyereka amaraporo ya muresiko banyereka ko ibibazo babizi bambwira ibindi bintu bikomeye byaje guhindura ubuzima bwanje bimwe ishusho y'ibibazo by'iwacu nuko mubihorere bazagira bazafatwa nabo bariya bose usanga bamwe ari inyungu zabo barimo cyangwa hari kwihakirizwa cyangwa se hari ukutamenya ariko umunsi babimenya ni nk'ibyimana bazavuga ngo ngo uza wibuka iminsi wataye utaba nzu y'imana ngo ukababara umunsi nabo ni babimenye bazababazwa n'iminsi rero umutwaro w'ubwoko cyangwa se umutwaro w'ubunyamurenge kuko mu bigaragara mu biganiro ukora bigaragara ko ufite ishyaka ryinshi ryakujemo gute ryatangiye gutya ah shuti bava niba rero aho muherereye hose iyi ni imurira tivi nk'ibisanzwe bahieudaagukaa ibiganiro byacu aho muherereye hose rero nkibisanzwe murikumwe Imasi muhizi kiganiro kandi uieuibagezaho rero hano imuhira twagize amahirwe twagize umugisha kuba twasuwe n'umuntu benshi bashaka kumenya ninde bashaka kumenya hejuru ibyo akora kumenya n'amateka yiwe uwo rero nta wundi niwe tugiye kuganira simu uvuga reka yivuge hamadukuri dukomeze ikiganiro cyacu nk'izo tugiye kuganira no kwibwira kuragira ngo bishobora no kwivuga bwacabukira geragaza twumve reka mvuge gusa ngo ni rutikanga ufite menshi rutikanga ruti mbere ko twinjira mu kiganiro turaza kwinjira mu mazina yawe hamatse gukomeza ibindi iyo uvuga iyo uje gukora ibiganiro utangira guti abantu koko bumve ko ari wowe tugiye kuganira kuko ndakega ntiwari kukubona mu maso nagisisoni nagisisoni ya ni burofesa rutikanga ambasaderi w'imurenge umwe rukumbi ambasaderi cyavuze se nk'avuga ngo umwarimu wanyu w'ikirenga rutikanga ambasaderi w'imurenge iryo zina ryaje gute warikuye ambasaderi w'imurenge ryaje mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icumi n'icyenda nari n'agiye kwigaragambya muri kuri ku cyicaro gikuru cya UN muri new nyuyuyoke noneho ishitse rero hari umuntu umwe wateye nyine bagiye batera udukomenti ahantu baravuga atari uyu muhungu ati ati uyu muhungu kabisa isa yari ahagarariye ubwoko noneho gaje we kanguma mu mutwe ngiyega mu itangazamakuru ni amavuga ngo ni ambasaderi w'imurenge umwe rukumbi ariko bitandukanye abantu ntibakaza babyitiranya si indi ambasaderi w'abanyamurenge ndi ambasaderi y’uyu murenge ni ukuvuga ngo uri ni ambasaderi w'umupfurero w'umubembe w'umunyemurenge yego yesi abantu bose batuye umurenge ndi ambasaderi wabo yego urakoze cyane iyo uvuga ngo umwe rukumbi ubushatse kuvuga iki mba nshaka kuvuga yuko ngo de wane nonni mutwingereza nicyo bisiguye ushaka kuvuga ko nta bandi bashobora kuvugira imurenge cyangwa se bashobora kuhasekera nshaka kuvuga yuko njyewe ndihariye n'umwihariko wanje ndihariye ariko ntibivuga yuko abandi bo batariho barahari kandi benshi cyane ahubwo banabikora kundusha ariko njyewe nyine ni umwe rukumbi wihariye nyine the one eni oni ni naka nk'uko umwihariko nyine kandi ga buriya emasi muhizi ni umwe ku isi siko harihariye ni nicyo rero bishaka gusikura ariko iyo bavuga ngo ni ambasaderi tuvuge umufano tuvuze ambasaderi Amerika hariho abambasaderi benshi kubera ko wumvije ko ari wowe wenyine umu ambasaderi wa amerika n'uwa amerika uw'imurenge ni jewel kandi narabyihaye ntawe abimpaye cyane nakongeraho yuko turi ijana nakongeraho ngo ambasaderi murenge ijana ijana ryose ariko nkabandi afande wabo cyangwa nkavuga ngo afande waba ambasaderi kuko ntubishaka urakoze cyane izina rero poro cyangwa se buro ubwo ndashobora kuvuga kuko benshi bakunda kuvuga ngo uvuga ngo professor abanza kavuga mm. ngo profesa dusobanura aho hantu ni profesa mm. na majamba biri na na na, na kase mm. cyabuze naya kubisa ishenye ndaya satura <laughs> <laughs> ye <Yeah>. warayashije <laughs> <Yeah. laughs> <laughs> ijambo kuri kwasa kabisa mm. <laughs> <laughs> kwa ubwase wamazina mm. so nafashe ijambo brother ijambo mm -hmm. brother mu kingereza ki ni ijambo risiguye mm. muvandimwe w'umusore cyabuze w'umugabo mm -hmm. noneho mfata n'ijambo porofesa umwarimu cyangwa se porofeseri ndayasatura amwuka birayo mazina yombi mfata bro yo kuri burada na fesa yo kuri porofesa ndabihuza biba porofesa mbiha ubusobanuro buvuga ngo ni umuvandimwe uhugura abandi cyangwa wigisha abandi iyo ugira ngo porofesa nahisemo kuba umuvandimwe uhugura kugira ngo ndusheho kwegerana n'abantu porofesa yo gukanga ati gatera ni umuntu w'umunyabitabo cyane ariko njyewe ni umuvandimwe wawe uguhugura ukwigisha hanyuma rero izina rutikanga rutikanga ryo ni izina rituruka ku muryango ni izina na ryo wise cyangwa se bakwise aho utangira akazi izina rutikanga ryo ryaje guta mbongira amazina atatu ariko iryo bazi ni rutikanga cyane abantu n’abanzi mu buto hari irindi bazi ariko ngira amazina atatu rimwe irya mbere nyine ni iryo rutikanga naryiswe n'umuntu w'umubyeyi w'umwira ariko ashaka kudefina uko yambonye cyangwa se karagiteri yaje nari nkiri na mutoya anyita rutikanga gusa sinagenda ikoresha cyane ntakuze nkoresha amazina ya data n'irindi rimwe nyine ryanje irya data ni iryanje ariko nyuma nzakubona yuko ari byiza yuko nyine nkoresha ya mazina yanje yandi noneho iryo zina rutikanga waje kurikoresha cyangwa se waje kurikomeza aho utangiye gukorera bino biganiro bya abantu benshi bato badatinyuka gukora cyangwa se benshi batinya gukora niho nicyo cyatumye uzanirwa iryo zina rutikanga ahubwo narikoresheje ngihurukino kuko nkigera muri amerika naje kugira igitekerezo cyo gukuraho izina ry'ikizungu izina rya data nitwaga ni izina ry'igifaransa noneho nshikino ndavuga ngo ngomba kwimakaza ubu bunyafurika ngumana amazina ya njye y'ikinyamurenge noneho gana amafata ya yandi nari yaparitse ku ruhande narabitse mu gasakoshi cyangwa se mu ruhago ya nda ya tundura hanyuma ndayakoresha ni atatu nyine rutikanga niryo ributangira hakaba iryo hagati n’irya n'iryamwishyu

hanyuma uvukiye muri byura ikareme navukiye muri byura ikizingo niho hari iwacu nanabaye ni kampemba kwa kwasogokuru iyo uvuze iyo uvuyeho niho hari iwacu ubu ushatse kuvuga ko hatakiri iwanyu nshaka kuvuga yuko ako kantu abantu benshi barakagira impamvu kakubajije gutyo umuntu aza yibwirana n'undi bavuga ati ku mufano njyayo navukiye ku ndondo ni iwacu ariko kuva ngo ngo iwacu ngo hari ku ndondo yesi nubwo utoba ukihaba nubwo abantu batoba bakihaba bisigaye ko hatakiri iwanyu bo andekereza ko impamvu abantu bakoresha iryo jambo baba bashaka kudefinisa impamvu nkanje ku mufano ndashaka kuvuga kubera yuko habaye amatongo ntiyagituwe hari kutubwira ngo tagi tuwini wani ni ukuvuga ngo ariko iyo uvuga ahantu habaye amatongo uza uvuga ngo ahari iwacu kubera ko abantu batagihari ni nicyo kibitera ariko wenda umuntu hataraba amatongo hagihari iyo uvuga ngo iwacu naha nicyo nta nikindi ukuye yuko n'abanyamurenge babaye muri byura none se ni abantu bari bavuye muri jidikipe uguhaye umufano wenda usibye ko bitoshoboka cyangwa se bitonabaho abanyamurenge tuvuye nko muri congo twavuga ngo iwacu hari muri congo biratera habaye amatongo tukaba bivuga tukaba habaye amatongo sinzi wenda nko muri biriya bihugu bindi habaye intambara hagasambuka ibiki uzaba bakubwira cyabuze nk'abantu bagiye bahurana za jenoside za rwanda n'ahandi uzubwiragurisha akakubwira ngo hariya niho hari ku isambu hari iwacu kubera ko hatagitubuka ariko aho ngaho nguha umufano tuvuga abanyezerere barahunze bamara imyaka magana ariko tujugaragara ko iwacu ni muri iserere bazaga bavuga ati ntitwo kwibuka ntitworirimba indirimbo tutigitekereza amatongo ya hari iwacu iwacari iwacu tuzasoma neza ari wenda ico uh, kintu wenda tukivuzeho muri make umuntu yabikoresha kubera ko wenda atahatuyebayeki ariko ntabwo ari ngo ntiyakiri iwacu ariko ni byiza niiwacu kuko twakomeje hmm. tue... gutyo kozo endinga apu mm. tu tu oya ni wacu ho tanu ho hadukura so from mm. now no no kumvika ni tagi munzo sura kuva ngo wacu yeah. ni wacu nubwo ni wacu ako ni sawa kabisa ako ni sawa <laughs> urakoze yeah. cyane rero <laughs> reka twinjire mu kiganiro cyacu nuko rero mm. uvuye uvuye muri byura mm. nyuma yo kuva muri byura uh, wagiye he wasuza muri amerika cyangwa twa indege ituvana mm. ikalemi nza nibuka reka ngo usetse tugihuruka ikaremi ibyatubayeho tuba ari tuvuye mu giturage nari intara ry'umuceri nari intara nywa icyayi nari intara nywa isoda ni ukuvuga ngo wari utarabibona nari intara bibona nza nibuka ni bwenshi nabuganje bwa mbere nabonye ipikipiki n'umuduga nza nibuka ntitukiruke inyuma nyine y'umuduga dupepe ariko ibyo si imiti ndabona reka nk'ubwire tugihuruke karemi mama yari umuntu w'umudandaza cyane abantu baramuziho muri byura noneho ngo duhuruke baratwiyegereza babanza kuduhereza isoda zarire isoda za kera zazaga ziryana mu mazuru si nk'izuba ahubwo ndakeka nuko bwarubwa mbere naguwe nabi cyane biteye ubwoya bwarubwa mbere n'ubwa mbere cyane nuko iza kera none zari zigira amahirwe ndakeka ko ubu nyine gatumaze kuzimenyera urabona nkako kakuvakwimenyera zo zari bigoye ariko ndakeka nuko bwarubwa mbere urabona ni n'imodoka iyo wayinjiraga mwamanaga ibiti bya bindi yego ariko ubungu ntukibigura mwakanira agasesemi birashoboka noneho yaranguye nabi njya mu mazuru ndavuga ngo iki kintu sinosubira kugisoma noneho mpamaga ngo babone ko bigoranye azana icyayi noneho baza kuduha mukaru nari kumwe n'undi mama wacu mutoya nyine aranjye baduhaye icyayi nonoo bakiduha cya mukaru batashyizemo isukari twarasumye tukaba duhuze nonoo ni amaganga ni ibiti baduhaye ahangaha waratangiye gufesinga ingaruka z'ubuhunzi twabayeyo tunywa amata turya n'imyumbati nkatwe niyo twiriraga cyane hanyuma nyuma bazana umuceri umuceri ntakubwi nta ndamutse ntakubishe twabanje kubitiranye na twa dusimba twaharya turya tutameze neza noneho gahari umukecuru ugaza kubona ko bya udusimba two kugasoza wenda abantu bashaka kububumba icyo ubure umukecuru abona ko byatugoye haracumba tugiye dufite nuko mwerekeza he tu aho ngaho za kamare twagiye tubona nyine ibintu bitandukanye babanagana y'abasoda b'abanyarwanda babaga hariya muri kongo kiriya gihe muri za mirongo urwenda n'umunani hanyuma baza kudukubita muri mu ndege baratujanirwanda duhuruke i kanombe hanyuma kaka data n'abandi nyine bo barazamuka ruguru sinzi iyo batuye ruguru twebwe tuja i rwanda nuko twagiye tuba ahantu hatandukanye tuba za kanombe hanyuma tuza no kuba mu nkambi hanyuma nabaye mu nkambi yo kuza kibuye mba no mu nkambi inyagatare nsize ukuntu tuwabaye i kanombe ariko nkaba ntazakwibuka tuzanyibuka wari ukiri umwana wari ukiri umwana hari abandi b'iwanyu bose ndabazi umwana niwe uza wibuka ndabazi ahubwo wowe niba wari uko umwana wari utambuke ariko se wowe uzi unyibuka nzangwe cyane nabi wanyu bose aho ushobora kuba kubera nijoro yari navuye n'amaze mbayinusubira muri congo nzakeya kano ariko wari icyo gihe waje ukamenya biba wari uko umwana ariko turahatuye twatuye i kanombe hariya nyine ni uko muri make sizi wadaramba dukeneye ko nkomeza uva ikayi oke duhe mpuru yawe uburyo waba uhagaze noneho muri amerika wihuse tuba i kanombe twagiye niga mu masomo yanje n'ibiki byinshi cyane mbayeho i rwanda nyine narahabaye nk'imyaka icumi urumva iriya muri muri kongo nabaye nk'imyaka hagati y'umunani n'iri noneho no wavuye mu rwanda usubira muri kongo oya oh, ye yeah, yeah. mm. narahabaye hey, icyo gihe yeah. ukivukira muri kongo ngo eh, eh. amarega mbi rwanda njya mm. ku masomo n'ibindi mm. ukega nabwo ho ndahava mu mm. bihumbi bibiri n'umunani nerekeza mm. muri kenya mm -hmm. ntura muri kenya mm. kugeza mpurutsino mm -hmm. muri mpurutse muri america pani ino ino ni muri kanada mm. eh. yego yeah. <laughs> <Yeah. Yeah. Yeah. laughs> urakoze cyane aha rero reka tugaragaza kwihuta kuko tuzi ngo tuganire two twara amasaha menshi rero umutwaro w'ubwoko cyangwa se umutwaro w'ubunyamurenge kuko mu bigaragara mu biganiro ukora bigaragara ko ufite ishyaka ryinshi ryakujemo gute byatangiye gute yewe sinzi ntabwo narinzi yuko nzabasha kuvuga bino bintu vuba ahangaha sinzi impamvu kandi kubera uko imiterere yaje wenda nuko umuntu aba yarabayeho sinza nshaka kwivugaho cyane cyane uze kuvuga ibinyerekeyeho cyane nshaka kuvuga ibyerekeye abandi no kuvuga ibijyanye nyine n'ubuzima sosiyale niki ariko iki kintu ni igitangaza ko ngiye kukivuga mbo so twabayeho tuba muri komfisiyo ushaka no kubwira n'abajene cyangwa se n'undi muntu ndegera kuko njyewe nzambwira abantu ngo ndwaye indwara yitwa abajene rero kandi nibo nza numva njyewe nzamubwiraho abandi si nka cyane ariko nzanumva njyewe abajene aribo nitaho kandi nabo barabizi ni uko noneho rero ndashaka no kubwira abajene twabayeho mu gihugu cy'u rwanda tubaho tubaho muri komvisiyo tutazi ngo turi abanyarwanda cyangwa turi abakongomani namba hari umuntu wabayeho aza avuga ubunyarwanda nk'ufite nkazana na hata naho ngiye hose nkumva afite fiyeri ni njewi ni ukuvuga ngo watange kumenya ubwenge neza uri mu rwanda ndi rwanda narahakuriye narinzi kinyarwanda bikomeye cyane ntarembayeho gutyo nyine nkaza numva ntashaka no kumva ibintu bya kongo ariko izo zikaba ingaruka z'uko nta muntu wigeraga akubwira ko kongo egisicuzi mi ugasanga ahubwo bumwe n'ababyeyi n'abaturanyi n'imiryango barabashishikariza cyane kuvuga ubunyarwanda cyane no kwiyumvamo ubunyarwanda izo ni ingaruka z'ubuhunzi kandi no gutakaza akaranga kawe mm. nuko barabidukangurira tugira umwe mukabaho mufite ipfunwe mm. bazaga baririma indirimbo abana b'irwanda baduserereza mm. banyamunyamu bakunda akawunga mm. bakabonye mm. bashimira imana ibintu nkibyo njewe ntabwo ndi muntu kuva nkiri mutoya ntabwo nza ntekinga kintu bullying buling mm. kuburinga ntibibaho ntabwo wumva ahaza uko wishakiye uzi mpahaza nanjye nka guhahaza nuko noneho gah ariko bakaza nyine bagira bikagukoraho bamwe bikabababaza njewe bazaga babivuga abandi tuza tunaka turaga tuza tunakarya nyine ntitubamubere hamaze ngo bakabura icyo bavuga nuko ariko nyine ukabona utwo tuntu tugenda tuza noneho kakubitaga abanyamurenge bo ntabameze gute n'ubwoko se bw'u rwanda bumeze gutyo runo nyuma aga mwenyine mukagenda mukurikira amakuru ko iwanyu ni aha ni muri kongo so twabayeho ubwo buzima nyine ntarambiranye bwo kumva ubunyarwanda ni iki ni iki ndagenda ndahuruka no muri kenya hari n'igihe nabaye mbwira n'abantu bahari yako umunyarwanda ni iki ariko hariho ikintu cyabaye buriya imbuto yagiye iterwa mu muntu nakundaga gusenga cyane nasenga imana ikagira ibintu tukaganira n'imana nkumva nyine hari ibintu yagiye ishyira mu mutima ariko bigisiryamye bigisinziriye icyabaye rero aricyo mvuga ngo ngiye kuba nzamvuga yuko njewe navutse ubwagatatu ngaba dusobanurire ubwagatatu ubwa mbere ga kuvuka ni ibisanzwe ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri ni ugukizwa nari umukizwa n'ubundi aca ari we nazaga nshapayinjire ninjiye mu bintu by'imana nakoze umurimo w'imana cyane nigishije abantu nkuko nawe mbikubwira ni umuntu wasomye bibiriya nkubwiye yuko nigeze kwiha inisiyative mu kwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri n'icumi na gatatu ndavuga ngo guhera none sinzoreka gusoma Bibiliya sinzaza ndara ndasomye bibiriya umunsi wose ntangira ubwo guhera icyo gihe none sinshobora kuryama ndasomye Bibiliya ibaye imyaka ingahe ndi umwana afunze uwa bibiriya maze kwizenguruka ingenzi zirenga icumi na zitanu urashaka kumbwira ko nurira ishakoshi uziye mu ibyuma harimwo na bibiriya habamo bibiriya ugende urebe neza mu gasakoshi harimo bibiriya zitatu iy'icy'ingereza iy'ururiya rurimo rurimi hariya hirya kubera ko tutaragira iya urwacu hanyuma n'igiswahili ndagira ngo soma bibiriya kandi narayigishije kandi ndanzanye ihabwa cyane ibipande byose biba muri uyu mutwe ingenzi cumi na zitanu narayihurutse ndacakomeje kuko kuva uvuka kwa gatatu uko kuvuka kwa kabiri n'ubwo ukizuga ushaka kukubwira ko nakoze imirimo y'imana ahantu hatandukanye i rwanda za kenya n'ahandi nabaye nyuma rero na igena iyi ndege mva muri kenya nerekeje hano navutse ubwa gatatu gute kuvuka bwa gatatu kwanje nibwo natangiye gutekereza cyane igihugu ubwoko ni we cyane sinzi aho ibitekerezo uryamye biza gusa neza nk'itibuka gutya mu ndege ntangira gutekereza uburyo ngiye wa mugabo namba ari ngo wavuze ngo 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 mu mirambizo y'isi tekereza uburyo ngiye ahantu nko mu mirambizo y'isi tekereza uburyo nta data wigeze aba cyabuze se ukuntu cyabuze iki eee ndavuga ntese ahantu ngiye ntazi kuko nzaba undi urumva kandi icyo gihe urumva nari nimba haguru senje nyine ntabwo ntitwaritiri kwe tuzana mu mwaka w'ibihumbi bibiri cumi na gatandatu noneho nanone ntekereze uburyo ibyo ntaboneye iwacu ngiye kubishakira mu mahanga siko bizakunda noneho ntekereze uburyo nta y'igihugu ngiye kure siko nzabona uburyo ngaruka shyitse yose nsimba ntibyangombwa bingarura ubu ngubu utekereza uburyo butaha igihugu wavuga agakongo navuga agakongo u rwanda urumva rwari rwaratangiye kumva ngo tugeze hariya muri kenya abantu twatangiye noneho kubaho ubuzima bwo kumenya noneho cyane congo ndetse mubaye mu buhahunzi no kuja muri za yuweni mukavuga iby'iwanyu mukavuga ibiti yeee mu mubaha interiviyo ntazamvuga urunyarwanda rwinshi cyane ariko nyuma ngenda mpindura ngira nyine nza kumenya n'ururimi cyane nanakwitaho buriya hari amajambo nanditse ashobora kuba arenga amajana atatu y'ikinyamurenge y'umwimerere wenda nabyo wenda twaza kubigeraho kandi nagiye mbyandika kubera kubikunda mbamo ariko ntabyinjiramo cyane nkuko nakubwiye nyuma rero nibwo natekereje gutyo ntekereza igihugu ntekereza uburyo ngiye guta ababyeyi ntekereza abavandimwe ndavuga ndetse uku nzabasha kubona uburyo bwo kugaruka iwacu ntekereza uburyo ndikora mu mupfuko ndeba umutungo mfite nsanga ntawo nari mfite aka ayifone nako umuntu yari yarangabiye ngiye gushakira ubutunzi hanze hanyuma iwacu gute ntekereza uburyo twagiye tuzerera amahanga mperuka igihugu mperuka iwacu nkiri mutoya nyine ntekereza ibintu ntekereza ku gihugu numva ngize inyota yo kuvuga yo gukunda igihugu numva ngize inyota yo gutekereza iwacu ntekereza ubwoko bisiko bizagenda gute ibintu ga ibitekerezo biraza ku bwinshi niho ga nagize nyine amawazo menshi cyane ku gihugu ndavuga bitangiraga kuza noneho bya nta nsa n'uvutse ubwa gatatu kuba umupatiriyote ntekereza kuri afurika icyo gihe nturashike muri amerika we mu ndege ntekereza kuri afurika iwacu ku buryo afurika ari igihugu cyiza ibintu byose noneho nnyubirwa nanjye uko naba niko icyambayeho hari umuntu uze nuko ndatekereza amawazi arandenga ngo mpuruke muri amerika nahuruke muri mfata indege inyerekeza kentake indege yavanye muri Chicago kugera aho nari ngiye muri kentake wa muntu we naricaye amarira arabugumuka arabugumuka ndafata ndafata agapiranje mu i wese ndakamura nyoberwa ibyambayeho ko ndiko ndarizwa niki amawazo gusa nama numva nkumbu yigihugu nama numva nkumbu yiki <coughs> nyoberwa gibyabaye ubwo kuva mpurutse muri amerika kuri ubwo niko kuvuka kwanje kwa gatatu hande hiremye mu bintu bibi gukunda afrika cyane ndavuga ngo nzakuraho amazina yaba yabanyamahanga ni hmm. nako nakubwiye ikindi cyakabiri gukunda igihugu naje gukunda kongo nkaza nduba nkareba utuvidewo kuri za hehe nkashakisha nkareba amashyamba ya kongo nkumva ndakumbuye icya gatatu ukunda ubwoko cyane no gushaka kubumenya kandi nabigezeho narabumenya urakoze cyane kutubwira imfuka ryawe rya gatatu nuko rero uragiye ugeze muri amerika ukimara kugera hano muri amerika ubuzima busanzwe noneho wabwakire gute wawubonye gute wahuye n'izina rya cyaringizi bwa mbere eeeh ngewe ntuzubashe kwi adaputa cyane kandi nkamenya indimi nshobora kwigurira ururimi amezi atatu gusa nkihuruka ahantu nari mva muri kenya narinzike ingereza ntibyangoye ariko ikintu naje kubona nasanze amerika atari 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 nk'uko nari inyitekerezo nari nzi ko ari ahantu heza hateye ubwoba nta bintu byinshi amakuta ndangwa bari kwibarabara mukagenda mukajagutora ariko nasanze nyine hari ibintu byinshi cyane niki mbona ntabwo njewe ntakubeshe ntza mbona yuko ntegeze nkunda amerika kandi uko ni ukuri nta kitwaye kandi ni mwamahoporitinite ariko njyewe nzanumva nopureferagutura iwacu ukuvuza gutya ngo nopureferagutura iwacu iyo ugiye ni nkigituma utagenda impamvu ntagenda ni itumye n'abandi banyamurenge benshi bari ahandi hatandukanye ku isi batari iwacu ariko ni nayo mpamvu ubona njyewe nkora cyane nk'umujene kugira ngo duhakikishe yuko iwacu wazagira amahoro dutahe njyewe ndi mu bantu ba mbere bazatahe iwacu ndabizi neza urakoze cyane rero uri umuntu mu buzima bwawe watubwiye wakuriye mu rwanda uba no muri kenya ariko ikinyamurenge noneho cyaje gute kutakuriye muri congo ko benshi iyo tugeze mu rwanda cyane cyane duhita twumva nk'aho ikinyamurenge tutakize mm. nuwaba unakiza kumva ko afite iferi yo kuvuga ikinyarwanda mm. Iki mm. wewe ikinyarwanda cyashiriye ko wigeze nokutubwira ko wakivugaga kurenze ahubwo wa n'abanyarwanda <laughs> <laughs> ya yeah. so icabaye rero ni ugukunda iby'iwacu no gukunda indimi nkunda indimi cane mm. kandi iyo mbonye oporitunite yo kuziga ndaziga nyuma rero maze kwisangaga muri kenya natangiye kuba interese no gushaka kumenya ururimi kubera ko nibwo nari nkibaye na bene wacu gusa kandi mbona abantu banaruvuga byiza cyane n'abantu babaye muri kenya bakavuga ururimi byari byiza rero ntangira kuba interese kandi ni umuntu ukunda kuganira n'abantu benshi tugahura tugahuza kegera abantu bakuze nkumva ukuntu bavuga bumwe nk'abigana nk'abibika muri njewe niba ku tuntu ba kakabambwiraga kera nkiri mutoya impango imigani uduki twose uwo mutwaro noneho kubera ko iwatangiye kuza ubwo ngubwo utaje noneho bwituye mu rwanda mu rwandaga urumva umubare munini ni abanyarwanda kandi mwarimuzungurutswe nyine n'abanyarwanda kandi nakubwiye yuko akenshi cyane abanyamurenge i rwanda basaga n'abasubizwa inyuma ku buryo cyari nk'igisebo kuba umunyarwanda baraguserezaga bafataga umunyamurenge nk'umuturage umuntu winjije utazi umenye ibintu bakabaseka mwanavuga bagaseka ka urutara na vuku bwa gatatu ibyo byose rero byatumaga utita utaba aya ateretse ku bintu by'iwanya ariko nyuma rero tumaze kuva hariya tukaje ahandi hantu hari nka bene wacu cyane twatangiye kwita kuri ibi bintu by'ubwoko tukatangira kumva ururimi rwacu ururimi rwacu rw'ikinyamurenge ruriho kandi rurakomeye cyane kandi njana na rukozaho n'ubushakashatsi kandi ni rwo rurimi rwiza cyane njyewe nurukompara ururimi rw'igiha ikirundi ikinyarwanda ikinyankore igikiga n'izindi zose nta rurimi ruza ruvugika neza umugabo w'umunyemurenge azavuga ijambo akarishimangira ye urumva nk'uko ugama wumva nyine uranezerewe ururimi rw'ikinyamurenge si ndu umuporowenda cyane ngo ntuzuzwe ariko iyo umugabo w'umunyamurenge atoye kiki cyuma akavuga akaza ashimangira nko mu bukwe cyabuze ahandi hantu ntayavuga umugabo w'umunyamurenge aha yakubitse ukuboko gutya nta bintu bihaye ururimi rwacu niyo itangaza reka dukomeze kuri ako kantu k'ururimi yego uwakure mu rwanda wamenyeye ubwenge uri mu rwanda benshi bamenye ubwenge bari mu rwanda ndetse ni naho benshi banakuriye rero benshi ko bavuga ati baje gutanga egisikuzi bakavuga ati twebwe twakuriye mu rwanda nageze yo nk'iri umwana niyo nigiye pirimeri na segonderi ikinyamurenge sinoga biterwa n'iki abavuga nk'uko ni umwuka mubi wa satani aba bajene ndababwira ni nama muntu akunze kubibandaho mu ndebereho nshingiye kwihaye ariko mu ndebereho naje nabiciyemo ibyo murimo naje nabiciyemo ariko muhinduke mu kundi by'iwanyu iby'iwanyu ni ibyo byiza urashaka kuvuga ko ari uko badakunze iby'iwabo hari abatavuga ati jero ndi purawudi kuko ndu umunyamurenge kandi akaba yibona bivuga ariko warebe imivugire yiwe ukumva wana mubatwa cyangwa kuvuga kuri purawudi y'umunyamurenge uvuga ikinyamurenge kandi uvuga ikinyamurenge kandi ukaba wavuga ikinyarwanda kubera ko utavuga ikinyamurenge ukaba wavuga ikinyarwanda mbahoho emasi hari ikintu wenda nakubwira singiye kujije abantu banyumve neza ariko abantu bagerageze bazaze bakora eforu birumvikana hariho umuntu ntureba nkawe urashobora kuba ubwira ururimi rwawe ruri rurushapu cyabuze rumeze neza ku buryo ugera hano muri amerika ukaba wiyadaputa wazugoboza ugobotse ururimi mu kanwa ukazuruka ikizungu nk'iki cy'abanyamerika cyangwa abanyakanada ariko undi akaza avuga rwa rundi rurimwigifaransa cyabuze rurimwatsenti y'ikinyamurenge si byo noneho hari abantu rero bashobora kuba barabaye u rwanda bakakurira yaje gutamba mu rurimi bikamugora abo barumvikana ariko icyo nabashishikariza mukoreye foro birashoboka ntanje byarashobotse njyewe nza mvuga amajambo y'ikinyamurenge n'akantambuka gutya uko nyine kaba kantambutse ariko menshi nza mvuga ni ikinyamurenge mu majambo icumi navuze arindwi agomba kuba ari ikinyamurenge urakoze cyane hari abasore muzi ukuri nanjye navuga ko nkundi ikinyamurenge ni wenda nshobora kubanza akizi cyane ariko nanjye namenye ubwenge mu rwanda nkurirayo ariko nanjye nshyize hari abantu mu basore by'umwihariko usanga ikinyamurenge barakigize komedi akaba yo kwakitinga ikinyamurenge gaciakitinga neza hakivuga ariko mu buryo bwo gusetsa abantu ariko mu buzima busanzwe akaba umurundi cyangwa umunyarwanda wabivuga hirya hariho n'abajene nyine cyane n'abandi banyamurenge bigize amabumbafu mugani wa wa Kanyamukwengo nta wendutse ukoresheje iryo jambo nyine kwa gusetsa kwa kanyamukwego asugutukana abantu babyumve ariko hari abantu nyine bigize nabi hari abantu baza bigira nabi akumva wenda gifite ifyeri ryo kuvuga ururimi rutari urw'iwe ariko sibyo ururimi rwacu ni ururimi rwiza ruvuga neza kandi rutandukanye na ziriya zindi ikintu gusa kiza cyane ntangazahugocane njesize ntangazwa wenda cyane n'abajene ko birumvikana ni bato ariko nzantangazwa n'umugabo w'umunyamurenge mukuru cyabuze muhammu uzwi imbere y'abandi bagabo akavuga ngo tuzahura ngo kuwa gatandatu ngo cyabuze ku cyumweru a bisa n'aho numva ntangaye cyabuze akavuga ngo tuzahura ngo ku mbere e nk'igitangazo aba babyeyi byagenze gute kandi nibo baza bavuga urunyarwanda cyane kurusha abandi ibyo rero bigomba gukosoka naho ako kantu tubikoresha ako kantu ntari nkubajije kuba ururimi rw'ikinyamurenge ruhari rwa komedi yesi ni byiza ko tugira abakomedi b'abanyamurenge ariko akatinga mu kinyamurenge ariko akaba mu buzima busanzwe ato hari umugani waza abacunga uza ukina uza ukina wayo urya ngo ngo ugahaga nk'uyihorere bagende bakine hari umunsi bazahaga ururimi bakaza baruvuga nta wabagize kandi buri muntu wese agira igihe cyiwe hari igihe uza upinga iby'imana ugapinga iby'imana umunsi wafashwe uza wabirira ku musozi ntawe muri kumwe nabo hari umunsi bizaza kimwe nuko natwe byaje nta wigeze ambwiriza nta n'uwigeze nk'ukubitira kugira kwivuga ariko ndabivuga ubundi ni mugushaka naho akanyamurenge ka ta kanyine uvuga insekeye ka gatora hari ikiganiro nakoresheje museveni ejo ndamubaze ngo ese wavuze ngo agakondera na gake hazamubaza ubusobanuro bwaho sinarinzi ubusobanuro nawe nawe ni amata ngo yavuze mm. ariko atarabigtntagakondera mm. hey, <laughs> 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 uko mubihorere bazagirabariya <laughs> baza baza, baza. bose mm. usanga bamwe ari inyungu zabo barimo caz hari kwihakirizwa c kutamenya mm. ariko mm. umunsi mm. oh, imana bazavuga ngo uza wibuka iminsi wataye utaba munzu y'imana mm. ng ukababara umunsi nabo ni ba bimenye bazababazwa n'iminsi bamaze hanze batavuga ikinyamurenge urakoze cyane urakoze cyane tugaragaza kwihuta kubera impamvu z'umwanya rero iyo ubonerimo ururimi rw’ikinyamurenge aho ubona ruta rugenda rwarushira aho usanga tuvuge tugemwikanisa abantijana bashobora gutambuka imbere bagiye kuvuga bavuga ku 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 wa gatandatu ku wa cumi n'umunani ibyo ubona atari ikinyamurenge kitagishira mu banyamurenge aho yandika yagishira aho usanga noneho n'umuntu uri muri kongo uri mu minembwe ku isoko ry'abanyamurenge ku isoko ry'ikinyamurenge haba harimo ku oya yandika yagishira ahubwo kigiye kuvuka ubwo hari abantu barimo kubona yuko hari ubukene bwacyo hari igihe twabayeho bakaza bagushishikariza kuvuga izindi ndimi nk'uko twavuze ikinyarwanda cyavuzi ikirundi ariko ubu hari abantu barimo kubona ko ari amafuti bagashaka kugira ngo bihinduke icyo ni ikintu cyiza yego ku ruhande rumwe hariho abantu benshi cyane bataye ururimi ariko hari abandi bantu bo noneho baba bashaka kurengaho bagashaka no kurwandika bagashaka no kurusesengura kandi ko birakorwa cyane n'abandi barabikorwa nange ubwanjye hari ibyo nkora ku giti cyaje so uri kurabona rero yuko byibura mu minsi iri imbere ahubwo ururimi rwacu ruzaba rwanditse kandi ruzaba rwigishwa jewe ndabona yuko hari icyizere cy'uko ururimi rwacu rutazigera ruzima urakoze cyane ahasho bavandimwe rero iri muri TV turakomeje n'ikiganza cyacu aho tuba tuganira na buro umwe rukumbi waje kuturamutse umwarimu w'ikirenga ntukongere mwarimu w'ikirenga waje kuturambuka ku imuhira tv akaba ari muri cdo z'imuhira tv rero dukomeze ikiganiro cyacu hari ikintu wakoze benshi bakunze kugarukaho ndetse banibaza ukuntu wagiye gukora imyigaragambo uri umwe rukumbi tugire iyo nkuru yawe ryazinaga ryatangiye kera ahubwo mbo ni kakaba babaje umugabo kamurenza impinga niko byagenze narababaye ariko n’abantu batazi nigeze gushaka ibyangombwa kugira ngo nje gutabara nje ruguru nara bishatse ibyangombwa sinabihabwa ubibura kubera aho ngaho wenda abantu badashobora kuba uratunyometse ntabwo nyometse nashatse ibyangombwa nshyiramo apulikasiyo yo gushaka taravu dokimenti mvuga yuko ngiye muri kongo sinari mbizi bara noneho urabiziga ahantu wahunze uva ntabwo turave dokimenti yemererwa kuhaje ntibambaye ibyangombwa birambabaza cyane ariko vurema nari konvenki kandi umutima wari wanemeje gutabara ku jiri ya ruguru kajya kurwana bibyanze rero ndababara nagize nkiyinga ryose numva mbabaye kandi bimwe birenze ahandi bunanirwa no kurya no gukora ibintu ibyo ari byo byose nikwiraga rero inama yo kuvuga ngo uzi ko uko byagenda kose hari ubundi buryo nshobora kurwana mbiye iriya kubwira aba bazungu iriya ngo bari ko bararinda umutekano za monisikonike bagende batange amahoro nagenda nagize iminsi itatu hariya muri new York ngaho bankutubwira wari utuye hehe yagufasha urugendo ruanari ntuye muri lexington kentuky mm. ndagenda new york nk'amasaha kuva muri ni new york, ni Masaha, Kuba, new york. sinzi wenda nkmasaha icumi amasaha a ndagenda eh. mm. ndahuruka uh, mm. eh, hanyuma nyine nonee mbere um, mm. nta tabandi bantu wenda bash kuvuga ti utekereza ati ntawo ndabona umuntu tugejeje kwigaragara muze wenyine atereka nshake abo tujana ntiwabu icyo witekerezo nticyaje cyangwa narabikoze ngo ubwire abo ubwirurere ko bakorerara narabikoze ndetse ndanabipositinga n'akavidewo karazunguruka mu bantu noneho abantu benshi barampamagara yewe ati nuko naringize gutya ati ariko iyo nza kubona umwanya ati twari kujana ati undi ati ni uko mfite akazi undi ati uko mfite iki nuko nyine bose bagomba kuvuga gutyo ubaye nawe navuze ndi mfite imyanya y'abantu batanu uwo uritaye yaravuga aharinzwe kumutohora tujani ariko ntihagire uboneka ndagenda njye nyine n'ibyapa byanje ndigaragambye hariya ngo mpave nja kuri ambasade ya hariya ya yuweni ambasade ya kongo ariko umureperezanta wa yuweni w'umukongomani ni nk'ambasaderi w'abakongomani muri yuweni ibiro byiwe biri hariya nawo ni yu yoke ndahagera nawe barasuzugura ukuntu nuko ariko urugenzi nagize rwo kujya kwigaragambya hari icyo rwamariye ntacyo rwamariye ubwoko ariko njewewe rwaranyubatse maze guhuruka na umunsi wa mbere na rigaragambyo wa kabiri aho ngaho n'ibyapa nyine bene wacu wa kandusunika ati vaha hari aho bajya guhagararira iriya ntimwinjana kure ndaguma apapa si yawe ari ukubaguta ariko uba usa nyine ngo ntizaganze ngo ndavuga ngo njewe ndagaragaza ikibazo cy'ubwoko hari jenoside yayo ikorerwa iri iwacu abantu uko baricwa ndahakikisha yuko ari abatambuka babibona ndetse ndahakikisha yuko nkurura atenshoni y'abari iriya mu biro bya za yuwene bambamagare bambaze icyo ndi ko nkoraho mbabwire akarengane ese naho ubuno bwicanyi bwari butangiye kubera yego urumva bwari bwaratangiye bibiri na cumi na karindwi ariko abantu batabyitaho cyane ariko mu bihumbi bibiri nicumi cumi n'icyenda nibwo abantu batangiye guhaguruka noneho ubabona ko ibintu byabaye seriye nuko rero nicyo nari nkeneye munsi wa mbere wa kabiri wa gatatu naje kubona oporutinite nyine noneho nama mvuze undava hano nyine wamaze wamaze iminsi itatu uharara uhiriwe yego noneho umunsi wa gatatu ubwo nibwo ni abunzi turava hano icyazanye ntakigezeho wumvaga ari kiki ushaka kubonana n'abantu bo muri securiti kanso babwire ibibazo by'ubwoko kandi ntakigishe ko babizi ahangaha ni bibiri na cumi na karindwi n'icyenda bibiri na cumi n'icyenda wari wari warahageze bibiri na cumi na gatandatu none si ucyo gihe wumvaga uri konfidensi yo kuvuga ati icyongereza cyane kirahagije cyo gupfesinga cyane nakubwiye ko nari inzi ikingereza ikindi muri amerika ni mu bintu nka biriya baba bafite n'abayitereporete ukwiye kwicyo gihe nari naranagiye n'umuntu by'urubyiruko twaratangiye urubyiruko kuko nigeze kujya muri ntuza y’amahoro imwe convention y'amahoro ikiyobowe n'uwitwa rwaganje mbona nta bajene bitabiriye niki ndanangururaga ndanababaze ese kuba ibi bintu ari ibyo abantu bakuze abajene babahe reka icyo ngicyo tuze kukigeraho banza utusozo rero imyigaragara n'uburyo uba kuyisoza nuko rero umunsi wa nyuma nteza akavayo ndabona simba hano icyo naje nkurikintu ntakigezeho bahamagara polisi hagati hano hari umuhungu wasaze kuko hari ahantu baza babashiraho muhagarara bakakwemera kwigaragambye aya yonje mbone yuko nta umuntu wanumvise cyangwa se ntawe twavuganye ndahava n'amaji imbere y'amarembo ndisaze ngo nisaze bativaho ntibyemewe ntidahabahamagara agapolisi ati hano hari umuntu wasaze aba sekiriti noneho baraza polisi ndababwira ngo ntimunitegereze ko murabona ko ndikihe mbese cyane n'umuntu ubwize aka ni agahinda ntabona waba mutaza agahinda aka ni ko njewe si ndumugizi wa nabi ntandi canzanye hano nta n'uwo naje kugirira nabi ikihaye kinkoresha ibi ni agahinda n'akababaro k'abenewacu ikibimara ni uko munyemerera nkabona n'abantu bo muri securiti kansu ya yuwene mbabwire agahinda kanje nimara ndabavira ndataha nk'aho abapolisi barareba nk'aka ntabwo bati uyu musore turabona nta kibazo ndababwira ngo njyewe ngo uyu murebe nta nasatani ngira n'ibindi bintu byinshi nyuma uyu murebe nta bindi bintu nta mpapuro uruguju nta matirimbu nta bindi ngira ngo nara mfite ibyaha murebe nsira uyu muhungu nyine niba mwana aravuga ukuri reka tubwire barahamagaye bamekinze amakontakiti bampereza banemerera kujya kubonana nabo ngo nshikeyo barangicaza abantu bo muri securiti kanso banyereka amaraporo ya monesiko banyereka ko ibibazo babizi bambwira ibindi bintu bikomeye byaje guhindura ubuzima bwanje bimwe ishusho y'ibibazo by'iwacu ariko si imbivuka urakoze cyane nuko rero umaze kuva aho ngaho ufata urugendo usubirayo fata urugendo nsubibirayo ariko numva ibintu bambwiye birimo ku kushishikariza kuja kwiga amateka na kominota yacu nk'ayisobanukirwa ikintu kimwe navuze nubwo nari navuze ngo simbivuga kimwe mu bintu bambwiye bambwiye yuko ibibazo tubamo atari ibibazo by'amoko nk'uko duhora tubivuga ahubwo ari ibibazo bya politiki ndetse barambwira ngo genda umenye ubwoko bwawe tukuza hano kwigaragambye ntacyo ntacyo byagufasha atariko genda ubwiyuh politiki ngende usobanukirwe ubwoko bwawe ntirambwire politiki ugende usobanukirwe ubwoko bwawe umenye ibyo bubamo umenye amateka yabwo umenye uko bubapa letinga ugende numara kubikora ibyo uzagirira ubwoko bwawe umumaro kuruta kuza kandi babimbwiye ku ruhande barambwira ati turabona uri umwana muto kandi ufite ishakunzwe ubwoko ati ariko ugende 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 iryo shaka ryawe urikoreshe neza kuko urashobora kwibaririza umutima nyamara hari ibintu udashobora gukontorora utagira n'icyo ubikora ariko nugende ukabimenya neza uzamenye n'icyo ubikoraho nta mpanumva kw'ikintu ubanguyaga n'ibindi aho ngaho ndashaka kuvuga nta mpanumva kw'ikintu nari mfite nko ku mutima nk'ikibuto cy'amacika ndavuga ntimbonye ibisubizo byanje ndahavaganya kuri ya ku mureperezentative wa UN ambasaderi wa yuweni w'umukongomani aho ku biro byabo nyine na Ambasaderi ariko wa yuweni ndagendaga turabona na ba nsuzuguru ukuntu banga kumubabaza ibibazo bangakusubiza ni uko igihe cya nijyaneyeyemeje cy'iminsi itatu kiki k'ikigishitse irangiye ndataha ndagendaga mfite ibisubizo byinshi ngendan nkora sheshe hari ikintu unze ambwira hari abantu baza batekereza ngo wenda nkorana ibiganiro ngo abantu ba muri za mituwalite ngo abantu bo muri za kingo base batware ngo bande abo bose birirwa bavuga ba pasiteri seva ba ngo bande ngo hari n'abaza bavuga ngo abanyakagara ngo ba generali masuzu abantu nta nazi tutaranavugana nuko iyo ukora abagabo twemera ariko nyine bakavuga wenda ukagira ngo wenda nkaho zano mvuba bavuga ngo batekereye abantu ngo bahakize ngo bazaba baragukoresha no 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 njewe ibyo nkora ni ibintu igihe ndabyiga nkora maresheshe soma ibitabo ngura n'udutabo bivuga ku banyamurenge ndagenda ndazunguruka ng’ibi ndabivuze bwa mbere naganirije abantu batandukanye bareba ba pasiteri musinga nagiye nawe ni umudimuwa nabategere ikiganiro cyangwa uzagitegera azamubaze naragiye kumureba iminsi myinshi mubaza icyo abantu bakora mubaza iby'ubwoko nagiye amayin nkangahe atandukanye turaganira ba benshi cyane twaraganiriye twagiye tuvugana ku matelefone abandi aho nashoboye abandi na diriving turagenda tuganira ku mateka ndiga menya ibintu byinshi numva abantu batandukanye n'uburyo bafata ibibazo by'ubwoko menya icyo nza nitangwike inyoma nza kumenya ukuri ndavuga ngo kukuri n'amenya ntzakisha ko nzakumenyesha abandi niho haviriyemo rero kwinjira mu itangazamakuru urakoze cyane hanshi tuba abandi imwe rero iyi ni imirativi ko turaganira na rutikanga ku imirativi hatugezaho byinshi byiza amakuru meza ajanye n'ubuzima bwiwe rutikanga uri umuntu uri umwe rukumbi umwe rukumbi watangije muvoma y'abasore muri amerika byatangiye gutera urwo rugendo rwa rwagukositinze bingana gute byagenze gute duhereze nubwo hariho abasore ba mahoro ariko mu zo twumva twumva ko ari ariwo watangije mu mvemo yo gushyira abasore hamwe bo muri amerika nta basore ba mahoro bahaba reka mbere kuri ako habaho abajene baba muri mahoro ariko ni abanyamurenge abo bose twese turi kimwe ngaho ngaho duhe uko byabaye rero uko byabaye nakubwiye ca gihe wibuke nja muri komvesheni y'amahoro habona nta bajene baratangiye kubikora weh icyo gihe baransubiza bambwira ko abajene batakunda kubyitabira niki ariko kubera ko ngira umutwaro w'urubyiruko nakomeje kubivuga ndabigendana navuga ngo nimara kumenyera igihugu urumva nange umwaka umwe gusa icyo gihe convention yabereye muri mishinga icyo gihe muri bibiri na cumi na karindwi kubera ko maze nimara kumenyera igihugu niki nzagenda hanyuma tuzareba uburyo twihuza nk'abajene icyo gihe cyose muri mahoro ntabwo bagiraga bino ubona nyine by'abajene baba muri mahoro bafite n'ubuyobozi ntabyo bagiraga ndutse abajene bonti biba n'itaka cyane ku bintu by'ubwoko nuko noneho nyuma haza kubaho amatembuti urabona hari abantu babipimye guhuza abajene ndibuka umuntu wigeze kubipima ni umusore umwe ni we nsi nzanumva ko hari n'abandi bari barabipimye biranga cyane nk'abagiye bagera bageri ntumberi noneho ariko uwaje gupima nanjye n'inyino ni umusore witwa munezero fidele uba muri tenisi muri siteti ya tenisi arabigerageza araduhamagara yahamagaye abantu batandukanye ngo bayoboye abajene ahantu hari hari abantu bakeya abajene bagerageje nko kwihuza mu mavi ramwe yo muri masiteti atandukanye muri amerika nk'abangahe nka batanu batandatu baraduhuza icyo gihe harimo umuseveni manasi nawe yarahari yaragituye muri za tegisa santu yarayoweye n'abandi nk'abangahe barabipima ariko abantu ntibabyumva ndagira ngo nawe yabonye ko abantu batari siriyasi bacika intege babivamo bukeye rero hashize iminsi ibihumbi bibiri n'icumi n'icyenda mbona umusore umwe ngo ntirusamaze osikare ndagira ngo n'umubyi wawe nawe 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 n'abanyamurenge ture muri urubuga rw'abajene b'abanyamatsina n'abanyamurenge nanone ndamubwira nti yewe njewe ko mbibona itekerezo ni cyiza ntariko jengiranye iminsi igitekerezo cy'abasore b'abanyamurenge guhuza abanyamurenge kandi ijakurisha ihera ku rugo none njewe natekereje ngo duhuze abajene b'abanyamurenge ndetse n'abandi yamenyekanze kontakiti avugana nabo bo baza kumubwira yuko ariko bigenda ariko icyo gihe bari atayari yari amaze kure mu abona ko nshigikiye igitekerezo adushiraho nanjye nshiraho nyuma nkomeza kubwira ati tubanze duhuze abanyamurenge abandi nitumara kwihuza nk'abanyamurenge n'abandi wenda twazaba rishi twaza bagera twaza bageraho nyuma nuko noneho osikari arabyumva arabyumva nawe arabyemera batangira kuri muvingamo abanyamasisi bose bari bashyize ku rubuga dutangira noneho gushyiraho abanyamurenge tukagenda tukareba muri siteti tugashyiramo byibura nk'abantu nk'abangahe kugira ngo dufate amasiteti yose tubahurize hamwe dutangire kuza tuganira duhuze abajene nuko niko byatangiye turihuza urubuga ruzura tuza kure mu rundi duhuza abajene buke dukora amanama urubuga ruzura ni ukuvuga we urubuga rwa watsapu nirwo twagiye dushyiraho abantu urubuga ruzura abantu tukareba urundi ruba rutoya kandi urumva icyo gihe ubu ngubu watsapu kwemerera abantu amajana atanu icyo gihe bari majana abiri na mirongo itanu n'abandi ngo nturuzura dushaka abandi barasaguka bari benshi nuko dukora ibikorwa turihuza turakora dukora ibikorwa byinshi by'ubutabazi biki turihuza twaje gukora konferanse ya mbere muri bibiri n'icumi n'icyenda yabereye muri ohayo yitabiriye na bamwe hano hano muri canada harimo abitwa ba bisetsa n'undi witwa ba yive ni bo hitabiriwe nk'abantu bangana ikibe hagati y'amajana icyenda n'igihumbi abajene uwagize uruhare mu kubahuza cyane kandi twarabikoze turananirwa ukuye yuko ntabwo nza hano ngo numvuge nita ke ko ari njye wenjye wenyine ni eforo y'abayindividi benshi batandukanye cyangwa aza timu twabikoze nka timu ntabwo ari rutikanga wenyine twari kumwe n'abandi abajene bo muri aho uha nibo banakoze cyane baravunika ni naho bwa mbere twakoze amaporoje ya za minsi murenge hari abantu nzana umubu bavuga ngo ni minsi Murenge yose yoyaya twayitangiye ari minsi murengen igikorwa cya minsi murenge gusa urumva rero uwatowe nubu n'uwo ntarasimburwa niwe wabaye minsi wa mbere mubanyamurengen kandi aracyariho nta wundi uramusimbura hari undi watowe aba minsi wa kabiri mu banyamurenge ariko atorwa nka minsi east africa numvise wenda n'abantu bagiye babigiraho komviziyo si wo watowe mbere uwatowe mbere ni uwitwa nyabyiza gisidite yatorewe muri ohio kandi atorwa nka minsi murenge apana usaid yatowe nka minsi murenge uvuze ngo atuye nka minsi murenge kandi wenda mutarageze ku bakobwa bose b'abanyamurenge aho ngaho wumva utoba ukabije nza numva abantu bavuga ngo bakagira gutya bakavuga ngo ngo mesi ngo umukinnyi ngo wa mbere ku isi yose nagira gutya nkumva ngo mu w'isi yose cyabuze bakavuga ngo umuntu uza wirukanka kurusha abandi bose ku isi ntibaba barageze ku bantu bose mu isi ndiwe

nta giseshe ko na kinaga mu igoro ni uko rero icyo bishaka kuvuga ni kompetisiyo muba mwateguye kandi murayitegura nyine mukayitegura mu buryo bwanyu nta muntu uba wabujijwe amarushanwa yari openi barabitangaje umukobwa wese ushoboye yaze yitabire uwari uvuye mu kajembwi yaba yari afite uburyo akaza ntibari kumusubiza inyuma yari kwitabira wari uvuye mu mikarati ni uko za kenya na heya ntabaje abaje rero bakoze amarushanwa uwatambutse niba watambutse abandi babateye forufe batsinzwe badakinnye kandi ibyo nabyo bibaho tutitabiriye rero shikiwavange imwe mu twemerere dusozozi ikiganiro cyacu hano reka dusozozi igice cya mbere hano aho tugiye kwinjira noneho mu murimo wa Rutikanga witangazamakuru aho benshi bagenda bavuga bitandukanye aho benshi bagenda bamutuka bitandukanye turebere hamwe rero atubwire byinshi bijyanye no kwinjira mu itangazamakuru rero mutwemere sozere ikiganiro cyacu cya mbere hano rero tuzahure ejo mu gihe tuzahure ejo mu gice cya kabiri bye bye